twongeye kubaha ikaze muri zahabu ya twese. Turakomeje n'amarushanwa y'urubyiruko ruhatanira kuba indashyikirwa mu buhinzi mu ntara y'Uburasirazuba. Imihigo irakomeye kandi irakomeje. Turacyari mu karere ka Ngoma. Uyu musore yitwa Habumugisha Adrien, ni uwo mu murenge wa Karembo, akagari ni Nyamirambo. Ubuhinzi bwe abukorera mu mudugudu wa Kivuga Ngoma ya mbere. Afite imyaka 29, yatangiye ubuhinzi afite imyaka 25. Ubuhinzi bwe abukesha byinshi, harimo ubutaka buzakorerwaho ubworozi bufite hektare 6. Ubworozi azakora ni ubw'ihene. Ikindi ni uko bagenda afasha urubyiruko kwinjira mu buhinzi, aho abaha imirima bagahinga bakagabana mu rwego rwo kwivana mu bushomeri. Kurikira ikiganiro wumva urugendo rw'ubuhinzi bwe. Twongere tubahe ikaze mu kiganiro cyacu. Ikiganiro ni zahabu ya twese, nkubwira ngo ngende Imana yawe Jean Paul. Kuri uno munsi nanone turacyakomeje n'amarushanwa yacu. Amarushanwa ni amarushanwa y'urubyiruko rw'iwacu. Urubyiruko rw'iwacu ruri mu buhinzi n'ubworozi. By'umwihariko reka nkubwire ngo uyu munsi uri mu karere ka Ngoma. Turakomeje n'akarere ka Ngoma, ariko none ibyo nabonye na. Ahubwo ibintu ni byiza gusa ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi, kubera ko ubuhinzi none nibwo mbonye ko hari urubyiruko rwakataje mu iterambere, rwakataje mu gukoresha cyangwa se rwakataje mu gukura amaboko mu mufuka rukajya mu buhinzi. Aha turi mu murenge wa Karembo, turi mu kagari ka Nyamirambo, turi mu mudugudu wa Kivuga Ngoma ya mbere. Ariko none ibyo tugiye kureba ubuhinzi butandukanye. Hari inyanya, amashu, ibitunguru, mbega ni ubuhinzi. Umusore tugiye kuganira ni Habumugisha Adrien. Habumugisha Adrien yatangiye ubuhinzi bwe ku myaka ya 25, kuri ubu afite imyaka 29. Reka dutangire atubwira byinshi, ni iki cyatumye abasha kwinjira mu buhinzi, ni iki cyamuteye kumva ko yafata iya mbere akajya mu buhinzi, yewe noneho amaze kwigurira ubutaka bwa hektari 6 azakoreraho ubworozi bw'ihene. Ese wowe urakeka ibyo bintu bitarenze? Reka dukomeze n'ikiganiro cyacu. Habumugisha Adrien, tumaze kuvuga ibigwi byawe muri make, ndagira ngo none utubwire Habumugisha ni muntu ki, utangira ubwo uratangira utubwira nyine Habumugisha ninde wande, nawe uvuga imyato kubu ngubu, noneho dutangiye amarushanwa yacu kandi ntuza mu rushanwa, ntuza ubutore bwabo, nawe ugomba kwigaragaza nk'intore. Okay, je Habumugisha Adrien, natangiye ubuhinzi mfite imyaka 25, ubuhinzi mumazemo imyaka 4, imaze kuza 29. Natangiye ubuhinzi ntangiriye ku murenzo mutoya wo mu rugo, nkora ubuhinzi bw'imboga bw'amashu. Ubwo buhinzi bw'imboga z'amashu maze kuzihinga akaruga tane, nahinze kangana na arimyeya. Ubwo ngako arimyeya imwe, arimyeya niyo natangiriyeho. Imyeya ni ukuvuga? Ni ukuvuga ngo ni ubuso nyine, ni n'ubutaka butoya. Ni arimyeya. Hanyuma nsaruramo amafaranga afatika. Icyo gihe nari nkiri umunyeshuri, niga primaire mu mwaka wa 6. Ubwo nkomeza kwiga, ngeze mu wa 3 ishuri ubwo rukwa ngo nyacikiriza aho ngaho, ndaza ubwo nkomeza muri bwa buhinzi. Hanyuma gatoya ndagira ngo mbashe kumwe mudukurikiye kugira ngo muze kugenda mwumva ibigwi by'umuntu ku wundi, ndetse namwe ubwanyu mushobora kwitangira amanota mukavuga muti uyu muntu koko afite ahantu yaturutse, afite n'aho ageze. Aratubwira ati nahereye kuri ari imweya. Ubwo ni ukuvuga ni intambwe 10 ku 10. Ariko none uvuze ko iyo ari watangiriyeho wakuyemo amafaranga afatika, turagira ngo niba urimo kwivuga imyato wivuge n'agaciro ka ya mafaranga wakuyemo kugira ngo twumve ukuntu wagiye uzamuka, unatubwire amafaranga watangije. Okay, ni ukuvuga ngo amafaranga natangije kurebana na bariya bagabo badukurikiye, amafaranga natangije mu by'ukuri kuko nari umunyeshuri nta mafaranga nari mfite, usibye umukecuru wamfashije akampa amafaranga yo kugura umuti. Icyo gihe imiti ntabwo yari ihenze cyane. Ni ukuvuga ngo amafaranga natangije yari amafaranga 12,000. Hanyuma nasaruraga njyana mu masoko hano hafi iwacu i Karembo, kuvuga ngo umufuka nawo gushega amafaranga 600. Hanyuma ni ukuvuga ngo nasaruyemo imifuka 7. Imifuka 7 amafaranga nakuyemo yose ndayazana nyereka umukecuru. Ubwo ni ukuvuga imifuka 7 y'iki? Imifuka 7 y'amashu. Imifuka 7 y'amashu 600. Ubwo kuvuga ngo amafaranga nakuyemo naraje ndayegeranya ntangira none bundi bushyashya, kuko nabonaga amaze kubona amafaranga. Nari maze gukuramo amafaranga angahe? Ubwo nari maze gukuramo amafaranga, ubwo amafaranga ubwite nari mfite n'abamfashije gutunda byose myakuyemo, nari nsiganye amafaranga 33,000. 33,000 nari nsigaranye, ni ukuvuga ngo nabibitse mbitwara neza. Ahubwo abantu bari banyegereye ku ruhande rwacu
no kuvuga ngo ikintu nakoze narajye ahubwo ndonjya ndasaba nagura ubusa nakoreragaho maze kwagura ubusa nakoreragaho ubwo nahinze kuri ari zigera kuri 5 nzo nahinze noneho nzihingana mfite imbaraga nzishobamo amafaranga 2027 nari mfite ubwo kuri icyo gihe kubwo buhinzi nari maze kwagura maze guhinga ari 5 ndasaba amafaranga menshi ajya ku bihumbi 120 n'abakozi n'abakuyemo ubwo buhinzi bwanjye burushaho kwaguka ni haciyeho iminsi nanone mu yindi season natangiye ubundi buso noneho gufata ku bundi buso nanatisha abantu bari batwatwegeranya aho ngaho ko bari bataramenye ibyo ari byo ubwo nuko maze kunyemera imirima mpinga noneho kuri ari 15 ubuso bwanjye buburagutse haba hatangiye kuza imodoka zo kungurira bwite imboga z'amashu ari nabwo agonome w'umurenge wari uriho ari 15 nizo wongeyeho nizo nongeyeho mu yindi sezo na wayisugira 35 ubwo agonome wari uhari anjyana mu nama yo mu kare yari abere ku karere ya Nayebu ubwo rukuba ngo mpakure n'undi bumenyi mba ntangiye kugenda naguka mu mutwe nagura ubuhinzi bwanjye gusa ikintu mbona cyo ku buhinzi icyatumye ndushaho kubuteza imbere nuko nakunze kubukora mbukunze bitewe n'icyo nabusaruragamo kubera yuko nakoreshaga umwete ufatika kugira ngo ndebe yuko umusaruro nabonye ubu ngubu ubukurikiye wakikuba kabiri ubuhinzi bwanjye bugenda bwaguka ubu tuvugana ubu ngubu mo ndahinga kubuso bungana hegitari 6 ubu nizo ndi guhingaho kugeza amagingaya ubu mfite imyaka 29 ubu ni ukuvuga ngo buri gihe cyose ndapakiza imboga hazi imodoka zivuye mu mujyi Kigali ku masoko mfite nuko buri munsi byibura mu cyumweru zizamo kabiri zigapakira ubwo no kuba ngo nditegura ahandi gusarura ngiye guhindura indi mbuto ngomba guteramo y'imboga ubwo ubutunguru bwo burahari na karoti zihari ngiye gutangira kwitegura guhinga hanyuma nshobora kwibaza ngo haba umugisha Adrien uhinga kuri hektare 6 noneho iyo usaruye iyo usaruye byibuze ifaranga ukabakaba kuri ubu ngubu urimo gukabakaba amafaranga angana iki kugira ngo umuntu udukurikiye abashe kumenya ubwema bwawe kuri ubu ngubu iyo nasaruye kuri izo hektare 6 mbariye iyo izo modoka zituruka i Kigali zije iyo umujyo umwe wo gusarura umunsi umwe uburimo gufata ifaranga ringana iki ni ukuvuga ngo kubera ko ari imboga z'amashu ni ukuvuga ngo umujyo umwe ni ukuvuga ngo mfata amafaranga 1900 abakozi bavuyeho ubwo ni 1900 mfata nyirizina abakozi ni abahembye mbarayo nsigaranye turakomeje n'ikiganiro cyacu ikiganiro ni zahabu ya twese by'umwihariko turimo kugenda tuganira n'urubyiruko rutwereka ibyo rumaze kugeraho n'amarushanwa y'urubyiruko rw'iwacu turi mu karere ka Ngoma nkwibutso wowe ukigera kuri televiziyo yawe muri kano kanya turimo kuganira na Haba Umugisha Adrien ibyo atubwiye nawe ubwawe ubyumvishwa kumva ko ari amafaranga menshi cyane Adrien 1900 ku mujyi umwe wo kusarura izo modoka akaba ari wowe zigenda rwose uvuga uti ifaranga ryanjye ndarifite umuntu nkawe nk'urubyiruko kuri ubu ngubu reka nurira ahangaha ubundi wumva nko muri ano mashu uzarangiza gusarura noneho ufite nk'amafaranga angahe mbere na mbere hano washoyemo angahe ubwo twavuye muri bya bihe bya kera tuje currently tuje muri kino gihe turimo muri izi hektare 6 washoyemo angahe noneho utangiye gusarura umunsi umwe ugasarura 1900 noneho uratubwira amafaranga uteganya gukuramo yose ni ukuvuga ngo muri izi hektare 6 hariho ubuso buhinzweho inyanya hakabaho n'ubuhinzweho imboga ubwo ndateganya ku masoko mfite ubu ngubu ku mboga byibura ngomba kutajya munsi byibura ya 2,700,000 kuko namaze kubona bitewe n'amasoko mfite ubu ngubu ariho ngomba gucuruza izo mboga 2,700,000 ubwo ku nyanya naho ndabara byibura ko hagomba kuvamo 1,000,000 byibura ayo mafaranga yose nkabona abumbi hamwe ubwo byose hamwe bikaba 1,400,000 ngomba gusarura muri isizo kuri hegitari 6 aho ngaho wakuyemo imiti wakoresheje uba wakuyemo abakozi uba wakuyemo ibyo byose ni ukuvuga ngo icyo ntarakuramo wenda ikirema nakuyemo ni abakozi bazisarura n'imodoka zizitunda zizijyana nibyo mba nakuyemo ubwo rero kuba ngo nsubira inyuma nkicara nkareba imiti yakoreshejwe n'abakozi kuko iyo buri kimwe cyose ngiye gukora muri uwo murima ndandika nkazafata raporo yose
hamwe y'ibyo nashoye nkakuramo n'inyungu yabyo ubundi nkabona amafaranga nungutse nayo nashoye akajya ku ruhande nkabona gufata indi season ngiye gukora ikampa umurongo muzima ngomba kugira iki ngomba gukora kugira ngo ndusheho kumenya icyo nashoye n'icyo nungutse kugira ndusheho gukomeza ubuhinzi bwanjye bufite imbaraga Hanyuma none ureka turebe uburyo bwo guca ubushomeri urubyiruko rwinshi rufishira amaboko mu mufuka rukagenda kuri ubu ngubu wowe nuwuhe muhate wawe mu guca ubushomeri mu rubyiruko okay umuhate wanjye mu gahunga icyo mvuga mpita mbara ese ukoresha abakozi bangana iki banyakabizi ukoresha abakozi bangana iki kuri ubu ngubu kugira ngo twumve koko ku mushinga wawe w'ubuhinzi hari ikintu urimo kugenda uzamura mu mibereho y'abanyagihugu b'u Rwanda okay umbaje neza cyane kubera yuko umbajije urasa ku ntego y'icyo natekeje nanga se icyo nkora kuko urubyiruko ndarufite rwinshi nkoresha no kuvuga ngo uruhare runini rw'urubyiruko rw'uyu minsi rushaka ngo uruhamagare ruze kuri teri utangiye gukora bareba hanyuma kugeza igihe utangiye gusarura bakabona n'icyo ukuyemo kugira ngo rushe kugira imbaraga kuko ntabwo urubyiruko rw'uyu minsi rugushaka ngo urubwire ku magambo gusa rubwire urwereka ko rugomba gukora muri kumwe kuko benshi ndabafite bari guca ubwatsi bwo gusasira abandi bari kumfasha kuhira ni ukuvuga ngo mfite imirimo ngenda mbaha itandukanye kugira ngo bereke yuko ubuhinzi bukenewe umunsi ku munsi kugira ngo umuntu ajye icyo akuramo kuko uruhare runini iri ugiye kumubwira ku magambo ntabwo wumva ibyo ari byo ahubwo yumva ko ahita abanza gutekereza ku mvune azajya ntatekereze ku musaruro azabona magingo rero ikintu nababwira nababwira yuko icyo azatekereza cyose gukora ari ugukora agikunze akumva ko agomba kugisaruramo ari uko yavunitse icyo agomba gusarura agomba kukibona uko yavunitse kuko iteka riteka mu gihe bazatekereza yuko gukora bivuna nanga se kwikora akadeka ifumbire biri mu buvune ntago icyo gihe azahita imagine yuko n'ubundi ibyo atekereza nanga se inyungu y'ibyo ashaka kubona atazayibona icyo nababwira rero ni cyuko iki cyose azatekereza gukora agomba kugikora agikunze kuko natwe maginga nk'urubyiruko ikintu ngezeho nanga se ikintu nkora nanga se ikintu babona mfite ngifite kubera yuko ibyo byose mbikora mbikunze maginga ya rero ni ukuvuga ngo urubyiruko rwinshi rwarabyumvishije bamwe turakorana bamwe bari abakozi ubu n'abahinduye mu mirimo imwe mfite bagenda bahingamo tugabane bamaze kwiteza imbere bamaze kwiteza imbere bigaragara yuko babyumvishije nanditse babandi bagenda bakwega n'abandi kubera yuko babona ibyo bakora bakagenda babaza uburyo batangiye n'uburyo ki babonamo iyo mirimo yo kugira ngo nabo babashe kuba bahinga hanyuma bakiteza imbere dufatanyije hanyuma umubare ukoresha abakozi bangahe nicyo kintu nabajije hanini kuvuga ngo umubare w'urubyiruko nkoresha ubu nkoresha urubyiruko umubare w'urubyiruko 13 ahoraho bahoraho ubu turi kumwe barakora ubona ko akazi bamaze kukamenyera ni ukuvuga ngo ikingaragaza ko umuntu amaze kumenya akazi mpita mwereka umuntu nkavuga nti genda hari ibishoro n'ibyanjye ukore hanyuma umusaruro uzavamo tuzawugabana bikamufasha ukabona arushaho kugira icyo yongeraho kugira ngo arushaho kwiteza imbere kugeza ubu ngubu umaze gukatira imitabo ndakeka babyita imitabo goro no maze kumfasha nsobanurire umaze guha imitabo urubyiruko rugera kuri bangana urubyiruko maze gusobanukirwa maze guha imitabo ni ukuvuga ngo ni urubyiruko ni abantu batanu bamaze kubyemera neza bamaze kwinjiramo neza kubijya umubwira ahantu hari ifumbire akayikora ubona nta soni bimuteye nta iki ukabona mbega arakora abishishikariye kubera iki kubera ko yamaze kubona umurongo wo w'amafaranga nahava n'uburyo ki bayashaka ni ukuvuga ngo no guhinga ubona babikora babishaka koko kubona ko babikunze kijyanye no kubageza agenda harimo abakobwa bane harimo abakobwa bane bamfasha mu kubagara gusasira barabizi cyane no guhinga barabizi no kuhira usanga bari kumwe n'abo bahungu nta kibazo bafite ukubona ko babikora babikunze nubwo bamwe na bamwe babona bakabaseka ugasangamo baraseka ariko iyo ejo bihindutse bakabona yambaye neza nanga se yabonye amafaranga nawe yashyize ku mbuga guze telefone itandukanye nanga se itagisaba ababyeyi bahita babona ko harimo itandukanyirizo ry'umuntu ukora n'udashaka gukora niyo mpamvu rero magingo aya ngaya twahagurukiye gufasha urubyiruko turi rwiyegereza cyane cyane nk'akarere kacu karabidusaba cyane ko dufata urubyiruko uruhare runini tukarwegereza mu makoperative tukarushaho kubafasha kugira ngo bave mu bushomeri barimo kenshi abari kurangiza kwiga ntabwo barumva ibyo aribyo ariko ubona ko bagenda barushaho kugenda iki begera abahinzi hafi aho ngaho kuko yabonye uzamukanye imboga nanga se intebo y'inyanya benshi nabigishe nuko bagomba kuzicuruza ukafata urubyiruko ukamushora ukamuha nk'umufuka w'imboga akagira agacuruza undi yakaza n'icyo ashoboye ukamuha intuze intebo y'inyakobwa atidandaza hanyuma yamara gucuruza inyungu abonye niyo yiwe ayo yagombaga ayo zacuruzwaga ni umushahara wanjye bwite nyirizina
ubwo no kuranga yabanye ari kunguka arakomeza yabanye nta kintu gukuramo acika intege kubitewe n'iki bitewe n'ukuntu yacuruje bitewe n'ahakorera nuko turi ko yadufasha urubyiruko rwacu kugira ngo rubashe kwikura mu gashomeri twebwe dufiteho dukorera nyirizina abashoboye turabazana abatabishoboye tugira tubigisha mu rwo buryo kwabwa ativa mu mikino irimo hari amfite imboga ushaka kuzicuruza ugakuramo makeya sindi bukwaza amafaranga diregite ariko uzicuruje wabona amafaranga ni wabona amafaranga uri kunguka urakomeza uze kugeza igira ubonere ikiranguzo cyawe sinongeye kuguha imboga ngo ucuruze ngo zo kunzana ikiranguzo nuko kuko tukujya nizo nzati kubicashamo kujya dufatira urubyiruko dufashe urubyiruko rubashe kubyumva neza ko rugomba gukora kugira ngo rugire icyo rubona kanshuti imwe mwese mudukurike dukomeze n'ikiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese nge ni Imana Yahunda Jean Paul mbibutsa ko muri aya marushanwa y'urubyiruko rw'iwacu aho urubyiruko ruri mu buhinzi bukora rukora ubuhinzi bugiye butandukanye yewe n'ubworozi turi no munsi turi mu karere ka Ngoma aho turi mu murenge wa Karembo turi kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye aho turi kumwe n'umuterankunga mukuru nka BTN TV ari nawe wateguye iki gikorwa ariko nawe akaba afite abandi bafatanyabikorwa turi kumwe na snacks za Didos murabizi ko abana mwese nimba hari snacks nziza ushobora kurya ukamererwa neza ni snacks za Didos rero reka nkubwire ngo yoboka Didos kubera ko niyo snacks ushobora kugwa itama nk'iri rya Yusufu cyangwa se ukagira itama nk'iri ryanje nanjye ritangiye kuza kubera ko ntangiye kuyoboka Didos reka rero nkubwire ngo iyo ubona umuntu afite agahu keza nuko bakoresheje Didos rero reka nkubwire nanone ko tuba turi kumwe na World Relief Wild Relief ari mu baterankunga bacu kandi reka tumushimire cyane kuba yaremeye kuba yafata cyangwa se yatera ingabo mu bitugu urubyiruko ruri mu buhinzi by'umwihariko kandi nkubwira ko turi kumwe na RIAF. RIAF ni ihuriro ry'urubyiruko rikora ubuhinzi by'umwihariko bisobanuye ko ni Youth in Agriculture. Reka rero nkubwire ngo tujye gukomeza n'ikiganiro cyacu noneho atubwira ku musaruro nyirizina ariko turimo tugenda tugana no ku musozo noneho ndashaka kugira ngo tubwire urabanza utubwire intumbero zawe none uze no kutubwira umusaruro ukura muri ibi ngibi muri rusange mu buryo bw'amato cyangwa se amafaranga yawe yatubwiye ariko ndagira ngo ubanze utubwire ese wumva uteganya kugera he ni ukuvuga ngo intego yanjye icyo nshaka kugeraho ni ukuvuga ngo numva nagagombye gukora nkoresheje imbaraga zanjye zose nkagaragaza n'abandi ibyo nkora ko bigaragara hanyuma ubundi nkaharanira kuba umugabo ufatika byibura hanyuma y'imyaka igera kuri itanu nkaba nubatse urugo rwanjye mbo mfite byinshi abantu benshi baza kunyigiraho kuko ni ukuvuga ngo igihe nahereye nkora buno buhinzi kitari kinini kandi nakita kinini mbona ibyo amaze kugeraho birampa ishusho yuko ejo hazaba hameze nkahamya yuko ninakomeza gukomereza umurongo ndiho ngomba kubona byinshi harimo kugura moto yo kugendaho byanaba ngombwa n'imodoka nkazayigura bitewe n'intumbero mfite nanga se nibyo nkora n'agaciro mbiha n'umurimo mpagaciro nkora kuko nkukora nkukunze cyane ari nabyo uruhare n'inkunda gushishikariza urubyiruko ni ukuvuga ngo by'umwihariko numva muri jyewe ngomba gukora kubyo buri umwe ari we wese turi gukora amaginga ya agomba kubona ibyo nkora nawe bikamugira akamaro tukazamukana mu ntuze mu murongo w'iterambere nicyo ndi guhanira kininire kubyo kimwe cyose ngezeho n'undi mugenzi wanjye nifuza ko yakigeraho kuko urubyiruko rwinshi ndarukwegera mu mirima kwanjye mbazana kugira ngo dufatanye gukorana nari nasabye n'umurenge ko bakaza bakamfasha kubaha imirima imwe n'imwe idakoreshwa ya leta benshi barabyemeye namaze kubandika baduhaye na nimero z'amarangamuntu ubwo niteguye kugira iki ko umurenge ushobora kuzaza ukatwereka ubutaka urwo rubyiruko twakoresha ni ukuvuga ngo intumbero yanjye rero ni ukuvuga ngo yamaze kuba niniri ni ukuvuga ngo namaze kugira urubyiruko nshya muri koperative dufatiye ku mirima ihari harimo na bamwe bahingaga imirima y'ababyeyi babo uruhare runini urwo rubyiruko narwo rumaze kwiteza imbere mu tuzamukana ni ukuvuga ngo byinshi ndi gukora ubu muri uyu mwaka ndateganya gutangira kubaka ubwo muwundi uzakurikiraho Imana yamfasha ngashinga urugo ariko mfatika maze kugira benshi ngezaho kuri byinshi ku buryo bagomba buri wese aho wicaye agomba kuvuga ati uriya muntu ntacyo twamunganya yaradufashije muri byose hanyuma ubwo by'umwihariko mfite umuhigo wo ubwo butaka naguze bungana hegitari esheshatu
ubu njye gutangira kugura amahene yo kubakamo nibiraro kugira ngo nzibore mu bwo butaka kuko nubutaka buri hamwe nagiye mbugwa bitandukanye ariko burahantu hamwe ya amahirwe nagize abari bahafite bagiye bahampa bitandukanye ariko barankunde barahampa kuko nta muntu urimo hagati yanjye urumva yuko mu myaka ikurikiraho ni namakorohe hene mbono ubworozi bw'ihene bugenda neza ndateganya no kuzana ubworozi bw'inkoko nkateganya no kuzana ubworozi bw'inka naho zaba nke ariko zikaba zihari zikajya zifata kuki ku bwatsi nzaba nateye hafi aho ngaho kuri ubwo buso bw'ubwo butaka hanyuma ikibazo ngira ni gute wumva ikiganiro ni zahabu ya twese ni gute wumva ubuhinzi bwawe bwaba zahabu yawe okay ubuhinzi bwanjye bwaba zahabu yanjye kubera icyo mbusaruramo gifatika kimpesha agaciro kuko mbona benshi baza gukora ingendo shuri kuri tere ahantu mbandi bakamamagara ngo tuje kureba kumirimo kwawe kuri tere bingaragariza ko kuba abantu benshi bafite bagiye amatsiko yo kuza kureba aho nkorera ubwo buhinzi bima agaciro k'ibyo nkora bigatuma ndushaho kongera kugira imbaraga zo gukomeza kwagura ubuso bwo gukoreraho na nubu ngubu ntago ndi kugarukira kuri gitari eshatu na nubu ngubu harahandi gufata ubundi buso ibiranga nkanatisha ku ruhande kugira ngo amasoko yanjye nkomeze nyahaze bihagije ni irihe koranabuhanga urimo gukoresha mu buhinzi bwawe ese ubona ryongera gute umusaruro wawe okay ikoranabuhanga ubundi gukoresha hari moteri naguze ubu magingo yari kumfasha ndateganya no kuzagura imashini zihinga zikamfasha haye zikamfasha kugira ubwawe ko imashini zihinga zihenda ariko ufite ifaranga imashini zirahenda yego ariko kuba mfite intego yayo kandi nkaba ndi gukora mpamya yuko igihe kigomba kugera nayo nkayigeraho nkayigura nkuko nabashe kubasha kugura moteri imfasha kuhira rwose mfite intumbero yo kuvuga ngo byibura mu gihe kigiye kuza mu bakozi nakoreshaga bazaba bari gukora indi mirimo ariko mfite imashini imfasha guhinga kujya impamvu mpamya yuko bishoboka hari ibigo by'imari dushobora gukorana bikamfasha kuba najya kuri ya mashini byiyongereye ku bushobozi mfite wenda nkajya nkora nishyu ariko ya mashini yaje kumfasha baje kumfasha nyirizina kuko ndamya yuko uko nagatangiye aho ikima uko ibyo byose ngomba kubigeraho ntera aho natangiriye nkora ubuhinzi n'ibyo ngezeho magingayo bikampa icyizere cy'uko ya mashini ihinga nzayigeraho turi mu marushanwa y'urubyiruko rw'iwacu urubyiruko rw'iwacu rugomba kugira imbaraga mu buhinzi n'ubworozi by'umwihariko uramutse ugize amahirwe yo guhagararira akarere kawe ni hehe wumva ushaka gukura akarere kawe mu buhinzi ari binyuze muri wowe muri rusange okay akarere kanjye aho numva nagakura mu buhinzi turi aho ngaho tuba tuvuga mu ikoranabuhanga iterambere uko mbiteganya ateganya ko mu myaka iza kuza amaze kubaka urugo ubuhinzi bwanjye nabwagwa kuko natangiye gumpinga n'imbuto zitandukanye ibinyomoro amatunda ubwo nateganya ko mu bihe bigomba kuza ngomba kwagura kuko nabashe kugaragaza akarere k'ibyo ngomba gukora mbashe kwegeranya abantu mbashya muri koperative bamaze kubyemera ubu bamwe bari muri koperative neza bigaragara yuko tumaze kugira ahanahawe bwite ahanahanjye bwite aha ni kwanjye bwite ahantu twatembere hose ni kwanjye bwite ni ukuvuga ngo kuba abantu twagiye muri koperative harimo n'urubyiruko bose bamaze kwinjiramo bamaze kubimenya neza ndabona bashishikari guhinga ikintu bita imbuto amatunda na za watermelon n'ibinyomoro ndateganya ko mu bihe bigiye kuza twifatanyije n'akarere kadufasha kubona ikibanza tukubaka uruganda rutunganya za mbuto zacu tukaba dukora amaji nk'abandi niki noneho usaba urubyiruko rw'ubungubu ikintu nsaba urubyiruko cyane cyane gikomeye ni ukwiyumvisha bose bagiye gukora uwo ari wo bakabanza akawutekereza akawukora awukunze adaciye intege n'ibyo abwirwa na bagenzi be kuko uruhare rundi rw'urubyiruko iyo agiye gutangira igikorwa akajya mugenzi we uhaza ashobora kumuca intege yamuca intege agacika intege bigatuma bireka ahubwo aho kugira ngo yumve uwo muca intege yakumvishije yuko ibyo agiye gukora ari byo bifite agaciro atumvishe mugenzi we kuko uruhare runini rubyiruko birasaba ko byibura atongera kwiyumvisha ko nimba ari ukorora nimba ari uko ntagombye gutekereza ko urubingo rushobora kugira iki ku mutema ku maboko cyangwa se ngo yumvishe ko atakikorera ubwatsi ubu inama narugira ni uko bagomba kumva yuko umurimo wose ukoze uwukunze ukawukora ushishikaye ukawukora ufite intego byanga byakunda ufite icyo kugezaho ufite icyo kugezaho niyo mpamvu narushishikariza gukora
ruvuye inyuma buri kimwe cyari cyose naho yaba rukora nanga se guhinga nanga se kudoda inkweto nanga se kuroba iyo mirimo yose igice bugufi iramuzamura ikamugeza ku cyashaka kuba yakoze yabikoze ari kimwe cyose naho cyayagikwa kigahomba uwo munsi areba aho yahombeye yagombye gusubira amaso ndakavuga ati uyu mushinga nawe ukoze nanga se mugana ukoze wampombeje ariko ntabwo yakagwe uhita wureka diregiti ahubwo yakagombye gusubiza amaso inyuma akareba icyatumye ahomba akongera agatangira ubundi bushyashya kugira ngo noneho awuzamure kuko yabonye icyamuhombeje kuko icyamuhombeje kivaho ahubwo akaza kujya n'inyuma kuko twese ibitugezeho hari ibyo duhinga bikanga wazana imbuto ukayitera igapfa ariko ntabwo ukomeje kubera ko iyo mbuto yapfuye ahubwo ureba icyayishe nanga se ukiyambaza abadufasha mu buhinzi mu buzima bwa buri munsi kuko nakigufitiye abagonome ku mirenge uramuhamagara kubwira nanga se ugashaka umuhinzi mugenzi wawe ubisobanukiwe akabikubwira nanga se wabona inka yawe yararwaye ugahamagara veterineri ntucike intege n'uko yararwaye ngo uhite uyigurisha nanga se ngo niyapfa ngo urekeye aho korora bisaba ngo rero ibintu byose ubikore ushyizeho umwete unabikunze ntiwite ku gihombo ahubwo wite ku cyagutaye mu gihombo. Kubwira ngo wowe icyo ukora nuko ugomba gukurikirana BTN TV by'umwihariko ikiganiro Zahabu ya Twese. Nkwibutsa ko rwose mu kuva nkuko mwabibonye kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda mwagiye mugenda mukurikirana ibiganiro bigiye bitandukanye. Rero biranakomeje mpaka aho mugiye kuzaya mugenda mubona umunsi ku munsi abahinzi b'urubyiruko bagiye batandukanye cyangwa se abahinzi n'aborozi b'urubyiruko bagiye batandukanye. Reka rero mbararikire gukurikirana ikiganiro cy'ejo nabwo muzarebe urundi rubyiruko. Bye, ciao.